Yes, reka tubashimire kandi tubahe ikaze, inshuti bakundwa ba Rwanda Media mwese dukomeje kubana mu biganiro byacu bigiye bitandukanye, bikomeza gutambuka hano kuri Rwanda Media mu buryo bwa buri munsi buhoraho. Turagarutse nanone kugira ngo tubone amakuru agiye atandukanye arimo kuvugwa muri ekipe yanyu mukunda, muri ekipe yambara umukara n'umweru, muri ekipe ya Club Giant, muri ekipe ya APR Football Club. Tugiye kuba tugaruka ku makuru menshi cyane arimo kuvugwa muri ino ekipe y'ingabo z'igihugu hano iwacu mu Rwanda. Tugiye kuba tugaruka kuri bimwe mu birimo kuvugwa muri ino ekipe, ibintu bikomeye cyane, ibintu birihutirwa cyane, ibintu ntabwo byoroshe, aho abasore bamwe mu bakinnyi bakomeye cyane muri ino kipe ya APR Football Club bagiye gusoza amasezerano. Ese baragenda cyangwa ntibaragenda? Ibyo tugiye kuba tubagarukaho, tubabwire ngo ni bande bamwe mu bakinnyi bakomeye cyane muri ino kipe ya APR Football Club. Mwigire hino mwumve ibintu ukuntu bikomeye, ariyo mpamvu murimo kubona abakinnyi bari kwihanyagura, bari kwihatagura cyane, bakanga gupasa amapasi bagenzi babo kugira ngo berekane yuko bafite ikintu gikomeye cyane, bafite ubushobozi bukomeye cyane, kugira ngo bazabahe contrat iremereye cyangwa se bataza kuba basezererwa na ekipe, bagatandukana, bagasubira hasi. Ubwo rero tugiye kuba tugaruka kuri byinshi, tugiye kuba tubagarukaho ibingibi byose n'ibindi byinshi bikubiye mu makuru menshi cyane arimo kuvugwa muri ino kipe ya APR Football Club. Tugiye kuba tubigarukaho uno mwanya. Gusa uwo turi kumwe muri kiganiro, icyo uramenya ni uko ekipe ya APR Football Club ifite abakinnyi barenga nka batanu namba batandatu bagiye kuba basoza amasezerano, kandi bikomeye cyane yuko bashobora kuba wakumva ngo ekipe nyine yabaretse, kuko murabizi neza yuko ukuntu ekipe ya APR Football Club ikora, murabizi neza cyane. Tugiye kuba tubigarukaho, tukubwire ngo nabaye abakinnyi bafite amahirwe yo gukomezanya muri ekipe, nabaye bashobora kuzava muri ino ekipe nyine, kuzaba barekura bakagenda. Ese ubundi byifashe bite ko tubona abakinnyi bari gukina cyane, bari kubona amahirwe y'abanyarwanda, abenshi b'abanyarwanda, kuko abanyamahanga bagiye gusoza amasezerano ni bake, ariko abenshi ni ab'abanyarwanda. Tugiye kuba tubagarukaho, ni abakinnyi bakomeye cyane. Ese bazaba abazongererwa amasezerano bazaba bahabwa contrat iremereye ingana ni abanyamahanga barimo guhabwa? Kuko nicyo kintu kiri muri APR Football Club. Abanyarwanda bararekara amati abo hanze babaha amafaranga menshi, ariko ntibaruturusha gutanga umusaruro mu kibuga muri ekipe ya APR Football Club. Gusa mbere yuko twinjira muri izi dosiye, mbere yuko twinjiramo neza, reka mbabwire yuko turi kumwe muri iki kiganiro, nta rindi banga ryo gukomeza kubana natwe mu biganiro byacu bigiye bitandukanye bikomeza gutambuka hano kuri Rwanda Media, keretse gukanda subscribe. Ni ugukanda subscribe, noneho numara gukanda subscribe uraza gukanda kuri iyo nzogera barahita bakwereka. Numara gukanda kuri iyo nzogera, noneho uraza guhita ukanda like, noneho ujya muri comment tubwire abakinnyi tugiye kukubwira. Biragusaba kuba wabumvishe nyine, uratanga comment umaze kubumva. Ese urumva ari abahe bagomba kugumana na ekipe, ari abahe bagomba gusohoka muri ekipe, cyangwa se murumva yuko bagomba kongererwa amasezerano? Kuko abakinnyi, impamvu barimo kubona nyine amahirwe, wenda barimo kubona amahirwe yo kugera mu kibuga, abarimo kubona ayo mahirwe, impamvu abakinnyi bari gukina cyane, bakihugiraho, bakanga gukina na bagenzi babo, bakanga gutanga pasi na bagenzi babo kugira ngo bagire icyo bagaragaza yuko bafite icyo bashoboye, kugira ngo babongerere amasezerano. Reka twute cyane, reka manze nkubwire yuko mbere ko twinjira muri iyi dosiye, muri iyi deal iremereye cyane, reka manze nkubwire yuko amasegonda 30 rwose, reka manze nyakoreshe mbabwira ko ekipe ya APR Football Club muri weekend ifite umukino igomba guhura n'ikipe ya Kiyovu Sport muri shampiyona y'umupira w'amaguru hano Rwanda Premier League. Ni ekipe ya APR Football Club izaba yakiriwe n'ikipe ya Kiyovu Sport isaa 12 kuri Kigali Pele Stadium kuri uyu wa gatandatu. Ese muri tayari kuza gukomeza gushyigikira ikipe yanyu? Muri tayari kuza kureba abakinnyi banyu basha nimba umutoza agomba gukomeza kubakoresha? Ese muri tayari kuza kubareba nyine bahangana, bakomeza kugenda biyereka abakunzi ba APR Football Club? Ubwo rero ni gutyo bimeze. Ekipe ya APR Football Club ishaka aya manota kugira ngo Rayon Sport izajye mu kibuga ku cyumweru izi neza yuko ekipe ya APR Football Club nta mikino ifite, ifite gahunda. Muzaze abakunzi ba APR, mutange amafaranga ariko mucure amanota n'ibyishimo bisendereye. Murabizi neza yuko muri phase aller. Ikipe ya APR Football Club yatsinze ikipe ya Kiyovu Sport ibitego bigera kuri bitatu byose ku busa. Ubwo rero ese ubu ngubu ho biraza kuba bigenda bite? APR iraza kuba itsinda cyangwa se Kiyovu iraza kuba yihagararaho? Gusa Kiyovu, ikipe ya Kiyovu Sport iri ahabi. Musanze yaguze ba rutahizamu bakomeye cyane hariya mu karere ka Musanze rwose. Ubu ngubu bimeze neza, bayihaye intego yo gutsinda. Ifite imikino igera kuri ine. Musanze ifite imikino igera kuri ine kuko muri weekend bafite Rayon Sport, noneho mu mibyizi igikombe cy'Amahoro kizahita gikomeza, izaba ifite ikipe ya APR Football Club, noneho no weekend itaha ikipe ya Musanze izaba ifite ikipe ya Police Football Club, noneho mu mibyizi nanone ikipe ya Musanze izaba iri gukina n'ikipe ya APR Football Club. Rero ubuyobozi bw'ikipe ya Musanze bwashyiriyeho abakinnyi prime ikomeye cyane, baravuga ati Musanze nudutsindiramo muri iyi mikino enye, ni imikino ine bagomba kuba bakina mu gihe gito, ni imikino enye mu cyumweru, oya, mu byumweru 2. Urumva ni imikino myinshi, nta karuhuko bazajya babona karengeje iminsi igera kuri 3, ni iminsi 3. Ubwo rero Musanze ni gutyo bimeze, niyo ntego bayihaye yuko ishobora kuba byibuze nimba idashoboye kuba yasezera ikipe ya APR Football Club mu gikombe cy'Amahoro, byibuze ni Hagame Rayon Sport na Police, cyangwa se mu mikino bazakina na APR Football Club bazabonemo umwe gusa, nubwo bigoye. APR Football Club iri aha ngaha, ibintu birakomeye cyane, tugiye kuba tunagarukamo, ibintu birakomeye cyane, ntabwo byoroshe. Reka twihutire cyane twigire muri Nyamukandagira di kanigere, twigire muri Nyamukandagira. Niba yatuzinduye amakuru yo muri Nyamukandagira, niba yatuzinduye, niyo mpamvu reka tujye muri Nyamukandagira tukubwire ngo bimeze bite, gwagwa ni bimeze bite, wa mugani w'imvugo y'abajene b'iki gihe. Ubwo rero ikipe ya APR Football Club, abakinnyi mushake, ushaka agapapuro wandika ahantu, shaka agapapuro wandika ahantu, kuko ibintu nkubwiriye bigiye kukubwira biraremereye cyane. Ibintu ngiye kubabwira biraremereye cyane, mw'abantu mwe bakunzi ba Nyamukandagira, mushaka agapapuro murebe ahantu mwandika ibi bintu, muzaba mumbwira. Uwo bita Pavel Nzira, uwo bita Niyo Mugabo Claude, uwo bita Ruboneka, uwo bita Barafinda, uwo bita Ramazani, uwo bita Victor Mbaoma, uwo bita Tadeo Lwanga Engineer, ba Muzungu, ba Baka, oya Muzungu we wapi, ahubwo Baka, abo ngabo, abo bakinnyi ibintu birakomeye cyane. Aba bakinnyi bari gusoza amasezerano muri uku kwa gatandatu, bagiye gukina iyi retour amasezerano yabo abe arangiye. Ese koko niyo mpamvu turimo kubona abakinnyi bo muri APR Football Club barimo gukina bihugiyeho, ntibashaka gukina na bagenzi babo kugira ngo bakunde bakomvike ubuyobozi, maze ngo babwereke yuko, ngo bereke ubuyobozi yuko ari abakinnyi bashoboye kandi bafite byinshi bamarira muri APR Football Club, ntibazabe babasezerera? Abandi bakavuga ati tuzi neza yuko tugomba kongera muri ekipe ya APR Football Club, ariko se nintigaragaza cyane ko nanjye nshaka kugira bampe umushahara uremereye, ko nshaka kugira ngo bampe umushahara uremereye, ko nshaka kugira ngo bampe recrutement iremereye, biragenda bite nimba ntari kugaragaza yuko mfite itandukaniro kurusha n'abakinnyi b'abanyamahanga? Niyo target kuri abakinnyi b'Abanyarwanda, kugira ngo barebe ko bazabongerera recrutement ndetse bazabongerera n'umushahara. Gusa hari na bamwe batagomba gukomezanya n'iyi ekipe ya APR Football Club, muzaba mubibona. Ekipe ya APR Football Club hari abakinnyi idafiteho gahunda muri ino ekipe, gusa uzitwara neza azaguma muri ekipe kandi ayikinire mpaka. Ikipe ya APR Football Club ntago igipfa kwirukana, ntago igipfa kurekura umukinnyi ufite icyo ari kuyigezaho. Ubwo nimba ufite icyo uri kuyigezaho, tayari ugomba kuguma muri ekipe ya APR Football Club. Niba hari ubushobozi barimo kukubonaho buhambaye, ugomba kugeramo ukagerageza ukareba ngo bimeze bite. Rero nicyo kiri gutuma, nacyo kiri mu bintu biri gutuma abakinnyi b'ikipe ya APR Football Club b'Abanyarwanda bamwe badahereza bagenzi babo baguzwe b'abanyamahanga kugira ngo byibuze batange umusaruro ushimishije. Ubwo rero icyo kibazo ubuyobozi bw'ikipe ya APR Football Club. FDB biyemeje yuko bagiye kuba bakiganiraho, bagiye kwegerana bakakiganiraho, bakareba ngo bimeze bite, umuti w'iki kibazo waba uwuhe. Ni gutyo bimeze muri ekipe ya APR Football Club. Reka tugeze turebe ese umwanzuro uzaba uba uwuhe, bizaba bigenda bite. Reka tubashimire cyane mwese twabanye muri kiganiro, reka tubashimire mwese dukomeje kubana mu biganiro byacu bigiye bitandukanye. Mukomeze kugira ibihe byiza, turabakunda cyane. Amakuru y'imikino nakagaruka hano kuri Rwanda Media. Bye, ciao ciao.